Numva nzaba mfite imvi none. Aha, Imana ishimwe. Hari utuntu Imana igiye kwikorera. Uyu ni umuhanzi Niyo Bosco, aho yambitse impeta umukunzi we Mukamisha Irene, aho bemeranyije kurushinga. Ni umuhango wabaye kuri uyu wa gatatu, tariki ya 17 Nzeri, umwaka w'2005, ubera ahitwa La Paris Hotel Gashora. Ni umuhango kandi uwitwa Niyo Bosco witwayemo neza, ndetse yagaragaje umwihariko, ngira ngo mwakomeje kugenda mubibona neza cyane hano kuri Nepo Official TV. Hanyuma mu bindi, umuhanzi Uwitonze Clement yamamaye nka Tonzi ari kwizihiza isabukuru y'imyaka 45, aho yashyize hanze alubumu ye y'imyaka 10. Umva uko abisobanura. Aha Tonzi, ibirori birashyushye. Ibi ni ibirori watumyeho abantu kugira ngo bigende gute? Dusobanurire. Murakoze cyane. Ni ibirori ndi kwizihiza isabukuru y'imyaka 45, nshima Imana cyane. Ndetse ndi bunamurikiremo alubumu yanjye ya 10, aho natumiye inshuti n'abavandimwe, abantu twabanye muri iyi myaka yose, kugira ngo baze twishimane. Imyaka 45 ivuze iki kuri Tonzi, ku muziki no ku buzima busanzwe? Ivuze urukundo rw'Imana, ivuze uburinzi bw'Imana, ivuze imbaraga z'Imana, ivuze byose ku Mana yanjye, uburyo yabanye nanjye, ikandera, ikankuza, nkaba ngeze kuri iyi myaka. Kera najyaga numva nzaba mfite imvi none. Aha, Imana ishimwe. Ubutumwa ku bantu bagukunda? Ndabashimira cyane yuko mwanyeretse urukundo muri iyi myaka yose, kandi ibyiza biracyaza, aho nabazaniye impano nziza cyane, alubumu ya 10 iriho inzandiko z'urukundo gusa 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 gusa. Barayisanga alubumu? Mu kanya ku mbuga nkoranyambaga. Tugiye kuyimurika muri uyu mugoroba mwiza at Home Sweet Home. At Home Sweet Home. Urakoze cyane, Tonzi. Mu bindi wamenya, umuraperi Cardi B yatangaje ko atwite umwana we wa kane, ari nawe wa mbere agiye kubyarana n'umukunzi we, umukinnyi wa ruhago y'Abanyamerika Stefano Gigi. Polisi yo mu mujyi wa Atlanta muri leta ya Georgia muri Amerika yatangaje ko yafashe Kevin Evans ukekwaho kwiba hard drive ziriho indirimbo za Beyonce zari zitarasohoka. Ubwo rero nuko byifashe mu myidagaduro, ariko ikindi wamenya ni uko uwamamaye mu kiganiro gikunzwe byamenyekanye ko yakoze ubukwe mu ibanga rikomeye n'umunyamakuru w'Umwongerezakazi Ruby Boga, wamamaye mu kiganiro kizwi nka Bake Off cyo mu Bwongereza, yahishuye ko yakoranye ubukwe na James Stewart, akaba ari umunyamakuru wa BBC.